inshuti muduteze amatwi bakunzi ba radiyo urumuri, tubahaye ikaze muri iki kiganiro tugiye kugirana na ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, akaba ari umuvugizi wa Rwanda Bridge Builders. Abantu bamaze kumenyera uyu muryango uhuriyemo amashyirahamwe y'imitwe ya politiki ndetse n'amashyirahamwe ya sosiyete sivile agamije kubaka iteme nk'uko n'iryo zina ribivuga, bagamije kugira ngo bahure bige ku bibazo by'u Rwanda, babishakire n'umuti, barebe uko batanga umuganda wabo kugira ngo ejo hazaza h'u Rwanda hanogere abanyarwanda bose. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, tuguhaye ikaze, urisanga kuri radiyo urumuri. Uraho urakomeye? Ndabona bigenda neza Jean Claude, kandi ndagushimiye kuba ushatse ko tuganira. Rero nk'uko nabivugaga, wenda tuzashaka ikindi gihe tuganire birambuye, ariko uyu munsi twagira ngo tugire icyo tukubaza ku ibarwa Rwanda Bridge Builders iherutse koherereza umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Mufite ibyo mwagerageje kuwusobanurira, harimo nyine ibibazo, harimo impungenge, harimo n'ibyo mushobora kuba musaba. Nibyo tugira ngo uyu munsi ube wasobanurira abantu. Rwanda Bridge Builders yizeye ko iyo barwa izakirwa igatekerezwaho n'umuryango w'ibihugu nk'uriya, umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Turabyizeye rwose. Icyo tubwira umuryango w'ubumwe bwa Afurika ni uko mu Rwanda batubahiriza mbese ari amategeko, ari n'imikorere, ari n'ukuntu bafata abanyarwanda ku byerekeye uburenganzira bwabo nk'ibiremwa muntu. Ubwo rero tukaba tuvuga tuti turatabaza, nicyo tubereyeho. Ntabwo dufite igisirikare ngo tugiye kurwanya leta y'u Rwanda, nta mwuga wacu ni ukuvugira rubanda. Ubwo rero turababwira tuti nk'umuryango leta nako igihugu cy'u Rwanda kirimo, ndetse hashize imyaka 2 Perezida Kagame niwe wawuyoboraga, uretse ko nta cyahindutse no muri icyo gihe. Tukavuga tuti nimudufashe kureba uko leta y'u Rwanda yahindura imikorere yabo, ukuntu bica abantu, ukuntu bazimiza abantu, ukuntu ese biriya byose bikuye muri iriya barwa. Tukaba twizeye ko uyu muryango uzakurikiza ibyifuzo byacu, ugafatanya n'ibihugu bimwe na bimwe, ugafatanya n'imiryango mpuzamahanga isanzwe itabariza abarengana, inzirakarengane muri rusange, abicwa, abashimutwa, abafungwa nta mpamvu, abanyamakuru bacecekeshwa ndetse bakanafungwa. Abo bose icyo twe tugamije ni ukugira ngo umuryango w'ubumwe bwa Afurika, niba koko ugamije kugira ngo abanyafurika bamererwe neza, udufashe kwamagana biriya bintu. Niyo utabyamagana mu ruhame, ariko nibura ikegera leta y'u Rwanda, ingoma ya FPR ikababwira iti iriya mukora si byiza. Nicyo twe dushaka. Ubwo rero icyifuzo nanone, iyo twandikiye umuryango nk'uriya, kuko ubu iriya barwa turi kwikwirakwiza hose, twifuza ko n'abanyarwanda bose basanga ibirimo ari ukuri, bayikwirakwiza hose, cyane cyane abanyamakuru, ariko n'abandi bose basanga mu Rwanda hakwiye kuba umutekano kuri buri muntu. Ibarwa nyine mwayoherereje Ambasaderi Ismail Sherwi, komiseri ushinzwe by'umwihariko ibintu bijyanye n'amahoro n'umutekano mu muryango w'ubumwe bwa Afurika. Uru rwandiko mumenyesha, mbese rumenyeshwa na Musa Faki Mahama, umuyobozi mukuru wa komisiyo y'ubumwe bwa Afurika, mwerekana ibijyanye n'uko urubuga rwa politiki rudafunguye, mwerekana yuko hari ikibazo cy'akarengane k'ubutabera, kugira ngo ababukeneye abakwiye kubuhabwa ari ibintu bitoroshye, mwerekana itotezwa n'ifungwa ry'abanyapolitike, mwerekana ko hari ikibazo cy'ubwiyunge, kandi mu by'ukuri musanga ari ibintu byashobokaga hakaba hashize imyaka ingana gutya. Inyuma nyine yo kugaragaza ibyo bibazo byose n'izo mpungenge, Rwanda Bridge Builders ibona ko uyu muryango w'ubumwe bwa Afurika yakagombye gukora iki mu by'ukuri, nyuma yo kumva neza buriya butumwa bw'iriya barwa? Turasaba Union Africaine, ariwo muryango nyine
ubumwe bwa Afurika gukora ibishoboka byose kugira ngo basabe leta y'u Rwanda. Icya mbere twabasabye gufata ivyemezo, ko leta yafata ivyemezo byubahiriza nyine amategeko mpuzamahanga n'ay'akarere arebana n'uburenganzira bwa muntu. Tubasaba ko barekura abafungiwe impamvu za politike bose, impirimbanyi zirengera nyine ikiremwa muntu n'abanyamakuru cyane cyane. Abo nibo twibanzeho, ariko dushaka kuvuga bose mu by'ukuri. Dusaba ko mu Rwanda haba demokarasi, ndetse bakubahiriza itandukanwa rya politike, ni ukuvuga ibyerekeye politike, ibyerekeye ubucamanza bigatandukana, kugira ngo guverinoma, abategetsi basanzwe atari bo bivanga mu by'ubucamanza cyangwa iby'ubutabera, ndetse ugasanga akenshi bavuga bati uriya azacigwa ibi n'ibi kandi ataranaburana. Ibyo ngibyo nabyo twasabye ko Union Africaine yabigaragaza u Rwanda ko ibizi, ko leta y'u Rwanda yashaka uburyo bwo kubahiriza uburenganzira bw'abanyamakuru, ibyerekeye sosiyete sivile n'abarengera ikiremwa muntu, ikabubahiriza nabo ikabaha ubushobozi bwo gukora imirimo yabo batagombye gufungwa cyangwa kwicwa cyangwa gukandamizwa bisanzwe. Tubabwira ko mu Rwanda hari ibyerekeye abantu bazimizwa, noneho dusaba ko leta y'u Rwanda nyine umuryango wa Afurika wayumvisha ko bariya bagiye bazimira nta mpamvu, ko yagombye gukoresha enquête, ni ukuvuga gutohoza aho abantu barengeye, igahana abatumye ababazimije, ababashimuse, mbese niko twabivuga. Kandi tugasaba ko abahohotera abanyapolitike batavuga rumwe na leta n'abanyamakuru cyane cyane, kandi bigakorwa mu buryo bugaragara, ko abo ngabo nabo bahanwa. Ikindi twumvishije umuryango w'ubumwe bwa Afurika ko leta y'u Rwanda idakora, ariko kukwiye kubisabwa, ni uko leta yajya yemera ko haba enquête mpuzamahanga, ku buryo nka biriya bya Kizito baramwishe, niko tubivuga, leta y'u Rwanda ikavuga ngo yariyahuye. Tukavuga tuti leta yari ikwiye kwemera ko habaho abantu bakora itohoza, abantu baza gukora enquête mu Rwanda, kugira ngo bagaragarize nyine amahanga uko byagenze. Kuko leta rero kugeza ubu ingoma ya FPR ntabwo ibyemera. Ikindi ni uko akenshi ntabwo bubahiriza uburenganzira bwa muntu bwo kumenya ibiba hirya no hino, mbese ibyerekeye information na media. Bakaba bavanaho ibibuza abanyamakuru kwisanzura, amategeko anyuranye atuma abanyamakuru badakora icyo bashatse, badatangaza ibyo babonye, ahubwo wabitangaza ukaba wabizira cyangwa ukabifungira. Twavuze ibyerekeye kwica urubozo abaturage, kwima abo bahohoteye, cyane cyane nka biriya byo gusenya amazu. Bavuga tuti ni gute leta yasenya amazu y'abantu ntinabahe inyishyu y'akababaro. Ibyo byose twavuga tuti umuryango w'ubumwe bwa Afurika ugomba kubimenya, ukamenya ko ingoma bafite muri uriya muryango, guverinoma ikorana nabo muri uriya muryango, ko atari ingoma ikurikiza amategeko mpuzamahanga n'ibindi binyuranye bijyanye no kubahiriza itegeko nshinga, ibyerekeye umuco. Byo gusaba ko umuryango wa Afurika wasobanurira u Rwanda ko rugomba kwemera kuganira n'abatavuga rumwe nayo, aho kubahohotera cyangwa kubafunga cyangwa kubica. Ambasade, mwarabinonoseye rwose mu rwandiko mutagize n'ibanga rikomeye cyane, kubera ko mu bo mwahayeho kopi harimo ndetse n'uhagarariye u Rwanda muri uriya muryango w'ubumwe bwa Afurika, Madamu Hope Tumukunde Gasatura. Ubwo rero ni ukuvuga ko
n'ubutegetsi bw'u Rwanda buzi iby'iyo barwa. Ese uwababaza ati mwaba mwarabanje se ubundi wenda nko mu mezi ashize kuba mwari mwarabanje kwandikira ubutegetsi bw'u Rwanda mubugezaho izo mpungenge, mubugezaho ibitekerezo by'uko mubona ibibazo biriho byakemurwa mbere y'uko muteza akamo mwerekeza ku banyamahanga? ni imwe mu mpamvu nyine ituma tunandika ariko tukabimenyesha n'abantu batari guverinoma y'u Rwanda, kuko abari mu Rwanda bagerageje kubikora barabizize, natwe hanze turabizira tugatotezwa, bamwe bakicwa, ariko nta gihe rero dusiba kubivuga. Iteka turabivuga, leta y'u Rwanda turayibimenyesha mu buryo bunyuranye, izi ibyo dukora, izi ibyo dutangaza, izi ibyo tuganiraho ku maradiyo cyangwa mu bundi buryo, ariko hari aho bigera tukavuga tuti tugomba gukora ikintu kijya kumera nka pression. Pression rero nta soni, niyo systeme ikoreshwa muri ibi bihugu bigendera ku mategeko. Iyo leta imaze kwigira kagarara yarananiranye, icyo gihe hasigaye kugira ngo itangaze ibyikora n'abandi bakabimenya. Rero ni ukuvuga ko nyine wabivuze neza, ntabwo twabikoze mu ubufifiko, twaravuze tuti reka na leta y'u Rwanda tuyimenyeshe. Leta y'u Rwanda rero muri Union African Union bafite uyihagarariye n'ukuboko yahise abyohereza mu Rwanda, ati dore ibyo abatishimiye ibyo dukora bari kwandika ibyo basabye. Niba rero African Union bazi inshingano yabo bashaka kubahiriza icyo yagiriyeho, icyo twabasabye ubundi bagombye kubikora, kandi natwe tuzabasaba kutubwira icyo babikozeho. Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, uri umuvugizi wa Rwanda Bridge Builders. Uru rwandiko turi kuvugaho ndi kukubazaho rwasinyweho n'imitwe ya politike, kongeraho n'andi mashyirahamwe muri sosiyete sivile, bose hamwe bagera kuri 37, ariko nk'uko nabivugaga abanyarwanda bari hanze ni benshi, ndetse n'ayo mashyirahamwe yaba ay'imitwe ya politike n'amashyirahamwe muri sosiyete sivile, nta gushidikanya arenze uyu mubare. Niyo mpamvu rero nagira ngo mbaze ku munsi wa none abari muri Rwanda Bridge Builders icyo muri gukora kugira ngo koko iri huriro rizabiteme abanyarwanda bahuriramo ntawe usigaye inyuma y'umuryango. Ibikorwa ni byinshi cyane Jean Claude Murindahabi, ariko nanone mugomba kumenya ko niho tugitangira. Erega tumaze imyaka 26 hanze turi impunzi, bamwe bamaze imyaka 26, abandi 25, abandi umwaka umwe, abandi imyaka 5. Ni ukuvuga ko icyambere twabashije gukora ni uguhuza abo bose nyine. Urabizi ko n'amashyaka yari yaragiye yifatanya ari 3 ari 4, ariko hashira igihe ku mpamvu zisanzwe mu bantu ayo mashyaka agatana cyangwa agasandara cyangwa se agakomeza, nk'uko muri iki gihe hari yabashije kumara imyaka irenze 5 akorana. Twebwe rero uriya mushinga ntabwo ari ikintu cyatuguye hejuru ngo dutumiye inama gutya. Twabanje kubitegura, nabibabwiye, nko mu mwaka n'igice. Twamaze umwaka n'igice tubikora turi bake, tubyiga, dutegura uko tuzabigenza, uko tuzabigeza kuri bagenzi bacu. Ibiganiro twagiranye wenda si bose, kuko hari abagiye baza buhoro buhoro, ariko abenshi twabanje kubohereza inyandiko y'umushinga, barayisoma, barayumva, tuzahure tubiganireho, turahura. Ariko mbere na sosiyete sivile yari yarabigerageje mbere yaho mu myaka yashize 2 3, n'ubundi igikorwa nk'icyo cyari cyarageragejwe. Si ukuvuga ko ari igitekerezo cyari kivutse mu gihe cy'umwaka umwe n'igice. Sosiyete sivile yari yaragerageje guhuza abantu nk'uko nguko inshuro zirenze 2. Oya, izo 2 uvuga ni nkeya, kuko ni ibintu byatangiye kera mu myaka ya 2004, cyane cyane niho twatangiye kubikora, dufasha amashyaka amwe n'amwe kwishyira hamwe.
nuko ari ibintu biba bikuze, abashya ntibabimenye, bavuye mu Rwanda nyuma ntibabimenye, ariko hari amashyaka ariho n'ubu. Hatanga urugero nka FDI. Muri FDI buriya societe civile yagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo amashyaka ahure. Ni ikintu kitavugwa, kitazwi, ariko nuko byagenze kandi ni byiza. N'indi miryango yagiye yikomatanya, societe civile yabigizemo uruhare. N'ubu kandi iracyakomeza, ndetse nakubwira ko n'iriya Rwanda Bridge Builders nyine igice kinini ni amashyirahamwe yo muri societe civile, kandi afite uruhare rukomeye cyane mu byo dukora. Ni ukuvuga rero ko ndakubwira ko tumaze amezi 5 dutangiye, turi hose ku isi. Hari abari muri Afurika, hari abari i Burayi, hari abari muri Amerika, muri Canada n'ahandi hose. Guhuza abantu 40, twari naho twize kujya turi mu nama turi nka 58, uretse ko hari imiryango yabaga ifite abantu babiri. Ntabwo ari ikintu cyoroshye. Jean Claude, ndagira ngo mbibwire n'abatwumva bose kuri radio, ntabwo ari ikintu cyoroshye kubahuza ukabasha gutuma badasubiranamo, bakamenyana bataryanye, kuko abenshi ntibari baziranye, ariko twe bamwe twari dufite amahirwe yo kubamenya. Icyo twakoze ni ukubahuza, tukabaha n'ibitekerezo byatuma noneho twagira icyo dukorera hamwe. Ibyo gukorera hamwe tuzabisobanura wenda mu kindi kiganiro, kuko ni umushinga muremure. Hari abavuga batese kuki abantu bagomba gukorera hamwe. Ibyo ngibyo twazabisobanura, tubasobanura ibyiza birimo, ubishatse nawe akaba yatubwira ati ni bibi gukorera hamwe. Ariko rero abanyarwanda baduhanze amaso, kandi bo barabizi ko ibyo dukora. Tumaze kugera kuri bimwe mu nshingano twari twihaye. Iyo uhuje imiryango ingana gutyo, icya mbere ugomba gukora ni ukumvikana ku mikorere. Ibyo rero kumvikana ku mikorere nabyo bifata igihe, kuko bisaba impaka, bigasaba guhuza ibitekerezo, bigasaba kubibyaza inshingano kandi zigomba kubahirizwa. Gukorera hamwe muri benshi bisaba ko buri muntu avuga ati njye nzatanga umuganda muri ibi n'ibi n'ibyo nzi kurusha ibindi, tukabitangira. Abafite ubushishozi n'umwihariko muri ibi n'ibi bakaba bakwishyira hamwe, abandi nabo bakishyira hamwe, bagashyiraho ikintu kimeze nk'amatsinda yo gukora, cyane cyane tuvuge nk'ibyerekeye kurengera ikiremwamuntu. Ubundi dufite imiryango myinshi bikora, ariko rimwe na rimwe ugasanga ikora yonyine yivuye. Ubasha guhuza imiryango nk'icumi iri hirya no hino ku isi ikurikira ibibera mu Rwanda kimwe, kubabwira uti noneho ubareba ukuntu twabikorera hamwe, yaba bigenze nabi mu gihugu, tugakoma kamo icyarimwe, tuvuga rimwe, kuko tuba twabikoreye hamwe, twakoze monitoring hamwe. Ibyo ngibyo bitanga ingufu kurusha iyo umuntu abikoze wenyine. Kandi rero n'abo twita abapartenaire, ngarutse kuri ibyo byo kurengera ikiremwamuntu, navuga iriya miryango mpuzamahanga nyine irengera ikiremwamuntu nka za Human Rights, Amnesty, FDH n'izindi nyinshi. Nabo barabitubwiraga bati ese mukoreye hamwe ntimwarushaho kugira umusaruro, mukajya mukora za raporo muhuje ibyo mwamenye, kugira ngo natwe bidufashe kumenya ibibera mu Rwanda, kugira ngo twuzuzanye. Ibyo rero nabyo ni kimwe mu bintu rwose bizadufasha, kubera ko nk'uko nakubwiye hari domene nyinshi zifite abantu biyemeje gutanga umuganda. Ibyo byose ni ukubishyira imbere tukabyorganiza, ntabwo ari ibintu bipfa kwikora. Abavuga ngo turatinda cyane kubera nyine ko bigomba gufata igihe, nta kundi byagenda, aho guhubuka twategura. Ubwo usobanuye yuko ibintu biracyari mu ntangiriro, niba mwararangije gutekereza ku bijyanye n'icyagombaga gukorwa kugira ngo nk'abo twakwita abahuzabikorwa by'iki gikorwa, cyangwa niba mwararangije gutekereza ku byagombaga gukorwa byose kugira ngo iki gikorwa gihuriremo abantu benshi bashoboka, ho kuba imbogamizi zituma hari abahera hanze kandi nta mpamvu bakagombye guhera hanze. Nicyo cyari ikibazo cyanjye, kuko nabazaga ntibarwa yasimwe n'abantu 37,
bashoboraga no kuba 60, ntabwo mvuga ko 37 ari bake, ariko nabazaga nti mwarangije kwiga ku bintu bijyanye n'ibyakabaye biva mu nzira kugira ngo n'abakiri hanze y'umuryango binjire. Jean Claude urakoze, ni ikibazo cyiza cyane kuko muri iyi minsi hari na bamwe babyibazaho ugasanga bavuga n'ibyo batazi wenda cyangwa babeshya cyangwa bagakwirakwiza impuha. Wari mu nama ya mbere twakoze ndakeka, icyo kibazo cyarabajijwe, hagibwaho impaka, bamwe bakavuga bati ikipe yanyu uwayongeramo. Twari tutaratangira no gusobanura umushinga, kuko umushinga iyo abantu bawize ari 4 cyangwa 5, umunsi wa mbere batangira kuwusobanura uti nimusobanuke wenda igende gutya na gutya, icyo gihe umushinga ntubugikozwe. Ibyiza nuko wabareka bakabwira abandi uwo mushinga, noneho bariya batumiwe bakareba niba uwo mushinga bawubona muri abo bawutanze. Basanze abo bawutanze batabikwiye bababwira, kandi ntabwo ari ibyo si ubutegetsi abantu bavuga ngo bararwanira. Ni akazi kenshi cyane, ni akazi kenshi, ariko nk'uko bivuze koko ibyiza nuko ekipe izanye ibyo bitekerezo mu mushinga ikabigeza ku bandi, nuko iba ari indakemwa itabogamye, nuko nk'uko umuntu yabivuga. Ari abantu abandi badakemanga ko baba babogamye cyangwa baba bafite izindi gahunda, nk'uko muri iyi minsi hari abatangiye kubivuga kandi batarigeze baza no mu nama. Nicyo gitangaza. Ngarutse rero kuri iyo ekipe yahuje abantu, wari mu nama urabyibuka, nibyo koko hari abajije ibibazo, ndetse natwe ubwacu hari ubwo, kuko ndavuga ekipe y'abantu bari baje gusobanura uwo mushinga, ari natwe twari twatumije abandi bose. Hari aho twageze turavuga tuti kugira ngo wenda habe demokarasi, abantu aba aribo bishyiriraho abahuza babo, kugira ngo urabyibuka twaravuze tuti rwose mu nama itaha wenda twazaza, ariko mwamwishyiriyeho abandi, twebwe misiyo yacu yo kubahuza ikarangirira, tugasigara turi hamwe namwe dukurikira imirimo, natwe dutanga ibitekerezo nk'abandi bose. Ariko icyo gihe abari baje mu nama baravuze bati oya, twese uko tubibona, tubasabye gukomeza manda yanyu, tubahaye manda, noneho twebwe nk'abatumirwa banyu babaye abanyamuryango b'urwego nyunguranabitekerezo. Nicyo cyemezo cyafashwe no mu itangazo rya mbere twasohoye birimo, no muri dekararasiyo ya mbere birimo. Ni ukuvuga rero ko abo bantu icyo gihe ndumva twari 36 ahari, niba baravuze bati nimukomeze tubahaye inshingano, bakaduha gahunda tugomba kubahiriza, tukumvikana ku gihe tuzajya duhurira, tukumvikana ku mikorere y'urwego nyunguranabitekerezo. Babahaye manda y'ikigega abantu 36, niyo haboneka umwe cyangwa babiri bavuga bati twese uko tubibona, ariko hakaba amatora, abenshi bakavuga bati oya, nimukomeze tubahaye akazi, mwagize neza kudutumira, ntabwo twakomeza twenyine mudakomeje guherekeza uyu mushinga. Nuko byagenze, kandi rwose bigenda neza cyane. Jean Claude, ndakwijeje ko mu bantu turi hamwe inyangamugayo, hari bamwe bashobora kugira urwikekwe, ariko rero twebwe natwe dukora ibishoboka byose kugira ngo ibyo bitaba nyine, kugira ngo umushinga ugende neza. Ntabwo watangira guhinga utarangiza n'ikivi cya mbere noneho ugende. Urabona mu Rwanda duhinga ku misozi icuramye, uvuga uti ndi guhinga, uhere hejuru usuka amazi atwara aho wamaze guhinga. Ntabwo wabikora utyo. Turagenda twitonze, abantu dukorana nabo baratwizeye. Hari bamwe bashobora kuba bafite impungenge nabo, ariko iteka yo hagize uvuga ati mfite ikibazo iki n'iki n'iki nshaka kubagezaho, dukora inama. Ntabwo inama dukora ntabwo ari iza bose iteka. Hari ubwo duhamagaza nk'ishyaka runaka ryabisabye cyangwa se umuryango runaka, tugakora inama turebana amaso ku yandi. Nta nubwo ari Skype kuri telefone cyangwa iki, ni kuri Zoom. Tugakora inama amasaha 2-3
tukahava twumvikanye, ariko tugomba kumenya ko turi abanyarwanda. Hari abandi bavuga bati niki dushaka, niba kitabaye twebwe turagiye. Abo ngabo nabwo kandi n'abavandimwe tugomba kubihanganira, ariko ntabwo twakwemera ko umuntu umwe, ishyaka rimwe, association imwe ihindura ibintu byemejwe n'abandi 40. Ntabwo twabyemera ibyo ngibyo, twaba tunyuranyije n'amategeko ya demokarasi, kandi ari demokarasi dushaka kugeza mu Rwanda. Icyo rwose ndakikubwiye, ariko dukoresha umuntu umwe ntashobora gutanga igitekerezo cyiza kiruta abandi 99%. birashoboka rwose, birashoboka, ariko none impungenge z'abantu bagaragariza murazumva. oya, ikibazo ni ukumenya ngo ese icyo gitekerezo kuki uvuga ko cyaba ari cyiza kurusha ibya 99. Iyo habaye itora hagatora 99, atari biriya byo kujya kwiba amajwi nko mu Rwanda cyangwa ahandi, ibintu bikozwe ku mugaragaro turi mu nama hamwe, ni kuki umuntu umwe waba wavuze igitekerezo abandi ntibacyemere yakomeza kukigenda bavuga ati ni njye uvuga ukuri? Aho niho hari ikibazo. Demokarasi si ukugenda, demokarasi ni ukoroherana, umuntu akemera ko ashobora kuba atavuga ukuri, ko abandi niba bamurushije amajwi agomba kubemerera, ariko nabo bakamwubahira icyo gitekerezo, ntibamuhutaze. Nyuma wenda cya gitekerezo rega, uzi ko njyewe nagiye njya mu manama, abantu bakavuga bati ibyo ngibyo wenda Gijimana uvuga ntabwo ari byo. Inama ya kabiri yaza nkogera nkavuga nti nyamara twazagera nko ku nama ya gatanu bagasanga koko wenda ibyo navugaga harimo agace gato bagombye gutega amatwi, noneho tugahindura icyemezo. Ibyo biraba, ariko twebwe icyo tugerageza kumvisha abagenzi bacu nuko ubona abaye igitekerezo cye kidahise, ntabwo agomba gukubita igipfunsi ku meza, ntabwo banyumvise cyangwa ntibagize bate cyangwa ngo ngiye kuvamo. Ashobora kubikora, ariko twe twiyemeje ko igikoresho cyacu cya mbere ni ibiganiro, ni ibanga. Ibintu dukorera mu manama yacu ntabwo ari ibintu byo gushyira hanze. Ushatse abishyira hanze, ariko ntabwo aba akurikije inshingano twihaye n'ibyo twemeranyije. Ntawe kwivumbura, ntabwo twe rwose tubishyigikiye. Turavuga tuti aho kwivumbura, niba hari ibintu utishimiye, kuko nibyo byagiye bikomeza kuzana ibibazo muri kiriya gihugu cyacu u Rwanda. Kwivumbura ngo nibyo nshaka, ngo abandi ntibabishaka ndagiye, cyangwa nkajya kubivuga ku maradiyo, cyangwa se umuntu akagutumira, aho kumusubiza ukajya kumwamagana kuri radiyo, kandi utanamubwiye impamvu utamwitabye ngo muganire, cyangwa utamubwiye uti nsange iwanjye tuhaganirire. Ibyo bintu ni ibintu, ni culture, ni umuco wa demokarasi dushaka kugenda. Natwe ntabwo ari twe twahimbye demokarasi, ariko turashaka kuyimenyereza. Kwimenyereza demokarasi rero, ingingo ya mbere ni ugutega amatwi abandi, ukihangana, mbese ukihangana. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, usoje mu buryo ntekereza ko ari bwiza bwo kuvuga ko ikintu cy'ibanze burya ni uko abantu bavugana, bakajya impaka, bakaba bareba aho bahurira, bakaba bareba ibishoboka, ariko buri wese yateza amatwi undi. Ubwo rero wanashimangiye ko ibintu bikiri mu ntangiriro, ubwo tuzakomeza tubatumire kuri radiyo Urumuri, twumve uko umwana ntabwo yuzura ingobyi ku munsi wa mbere. Turizera yuko ubwo uko iminsi yigira imbere, Rwanda Bridge Builders izagenda iha abanyarwanda icyizere kirenze uko babibona uyu munsi, kuko hakiri kare ibintu bikiri mu isiza. Wakoze cyane rero, tuzafata umwanya wo hari ijambo rya nyuma nashaka kurangirizaho Jean Claude. Yego, umunota umwe rwose. Gishaka gusa gusaba abavandimwe bamwe na bamwe b'abanyarwanda batari muri Rwanda Bridge Builders twatumiye ntibaze. Ndasaba na leta y'u Rwanda, ndetse kuko niyo yatangiye, guverinoma y'u Rwanda tukivuga ko twashyizeho ruriya rwego, niyo ya mbere yashoje intambara, batangira kudutuka, bagafata umwe muri twe bakamwandagaza, bakamusiga umwanda,
bwacya bagafata undi kugira ngo baduteshe agaciro, kugira ngo abo duhuriye muri ruriya rwego batuvaneho icyizere, ariko byarabananiye. Ikibabaje ariko leta y'u Rwanda yo niwo mwuga wayo turabizi. Ikibabaje ni uko hari abandi nabo bafata ivyo leta y'u Rwanda yarayivuze ku wa mbere, ku wa kabiri bakabisubiramo ndetse bakanavyandika, bagakora za articles zidasinye, ariko ukabibona ko basa n'abasubira mu byavuzwe na Rushyashya cyangwa n'Igihe. Si ukuvuga ko abo ngabo nabo bashobora kutavuga ukuri, rimwe na rimwe bashobora kuvugisha ukuri, ariko abantu bari muri opposition sinumva impamvu kwishyira hamwe bibavuna, impamvu bibajena, impamvu bumva ko kwishyira hamwe bibabangamiye ni iyihe? Aho ngaho umunyarwanda wese ushyira mu gaciro yabyibaza. Ntabwo ibyo tuvuga byose ari ukuri ijana ku ijana, n'undi ashobora kuba afite ukuri kwe, ariko kubeshyerana, gusohora impuha mu binyamakuru, abantu bagakora za audio cyangwa za video zidasinye, ntumenye uwabikoze, abantu ariko bakabihererekanya. Iyo ngeso twebwe muri RBB ayo Rwanda Bridge Builders turashaka kwirwanya, ariko atari ukuvuga ngo ni kwitwaza impiri, kuyica mu mitima y'abanyarwanda. Ni n'akamenyero kabi, n'umuco mubi. Ambasade, ubutaha ni tugutumira uzadusobanurira niba mwarize neza mugasesengura mukumva impamvu bamwe mu banyarwanda bari hanze, yaba abo muri societe civile, baba abo mu banyapolitike, abatarabasha kwinjira, impamvu batinjira, bizaduha kumva n'impamvu, kuko ngira ngo yaba abanyarwanda bose bari barimo, cyane cyane yaba ari mu buhungiro, n'ibyo ngibyo bivugwa wenda nta n'uwabitega amatwi na gatoya. Ubwo rero tuzongera tubigarukeho, ubitunonoserere neza. Uyu munsi turaba dusoreje aha, nk'uko wabivugaga rwose tuzafata umwanya, igihe kirahari cyo kongera kubiganiraho. Wakoze cyane rero Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ni wowe muvugizi wa Rwanda Bridge Builders. Turakwifuriza ibihe byiza. Mwakoze cyane nawe Jean Claude, kandi nongeye gushimira n'abazakurikira iki kiganiro.